Kwica. 江湖 and what sacrifices Dore umusore wahuye n'ibitangaza mu myitorezo ye, yanyuze muri byinshi. Rakabumbibo rakacumana icyaka, uyu musore ararwana ariko ni umuvandimwe wewe bajya gusa. Ah, imana y'urupfu uretse wewe kukunyayo. Bimeze bite, bimeze bite, bantu banje? So twakazanye umutima mbege entertainment kabisa, no kazanye kanya hano hari amakubita n'ibindi bikibazo kwani babona bafiki ye bamwise je Tiger, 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 Tiger yakashemo kabisa. Bimeze bite? Nta kimwe we ye kuko igifuzo kimwe barafiki ye bamwise je Fumbi, Fumbi nawe kazemo, yaje kazemo kabisa. Mambo vipi basitiri wakora subscribe se igipfunsi kimwe kabisa mugatagari mugabo bidasano wenye wewe nishikamo BTV kumbe kimjanja moto kabisa aita agumanya kabisa she bimeze Nta muntu ugenda buriya, ntawe ukiruka wati. Igitinga cyose. Wati nawe ukiruka kabisa, bararuka, bararuka, fata igitabo kinga we amagambo gashirwe kubita kubita umukinga namukubita aya magambo gacamo kimwe cy'abanyamagambo bamwise tubo rajini rajini abakasemo kabisa. Ndakwishe uti ndakwishe, ndakwishe, ndakwishe bamwisene Jasmine nakashe mama we akantu kari karyoha kabisa kavuye ku bwenge kabisa bite bakora so wajya kwa subscribe yabona garufa bajya vuba bimeze bite, bimeze bite, bimeze bite? Abakazi bari benshi kabisa abagatimwe nabo Vumbi Fistaiga bavuga ati umutima Medi Entertainment kabisa, Vumbi na Tiger Comedy bakazanye. Hey, bimeze bite? Kanda followers and subscribe kabisa kuri YouTube she bakomereza dutanya hano kabisa babikanwa bafiki sinzi icyo bapfa barirukanka kabisa ibinani bemaze ibihuru bemaze amashimo bemaze birukanka bimeze bite? Irapareba kabisa nutetse video murambirwe kabisa komeza ube video birukanka kabisa she bari kwirukanka bari igisambo sinzi igisambo kigeze hano cyarabuze cyagiye sheshe bantu bakigeze hano igisambo kirabwaka barakibuze kabisa. Umukinga aburiye hehera. Guta umukinga akaburiye sheshe ngo kiradukike sha. Iyo tugishaka basanga cyicamo hano hejuru. Tumenye tugishaka basanga cyitsibye hano ruguru sha. Barazamutse kabisa bahiga barahigade uwo bahiga ngo uwo yitsibye mu ishyamba ararepa arareba izo hasi kabisa abakinga batamfata kabisa mubwira ati kanda subscribe kora followers kabisa ewana uyu ni umutima Medi Entertainment bagumya gushakisha bunama bunama kabisa bemeza bite akantu kacu twakazi k'ubwenge kabisa bagumya gushakisha ishyamba ryambaye ishyamba hano iwe areba kabisa ndimo kubabona sha nawe agumya kugenda kabisa bitsibatsiba kabisa ese yakoze iki bimeze bite ubwira ati aba bose ushaka kuba gukinira bakorera no mu Rwanda kabisa aho bita mu Bugesera shebana bakiniye wahamagara kuri nomero 0782972186 cyangwa ugahamagara kuri Airtel yabo ni kuri 0723742347 bakuryohereza video bazi gukina cyane kabisa bazi kuderebetinga kabisa barategura ewana bimeze bite no gukamera baragukamera kabisa ukakuza ishusho ryabaye original kabisa rimeze neza ewana hano bagumya ku ishyamba rwose bagumya gushakashaka bimeze bite hano ishyamba bakwereka ishyamba nini cyane byo ahantu bari ni hanini ariko nta bundi bari gukwepana bakwepana barapfiki ese bari gukwepana kubera iki reba nanjye ndebe bimeze bite hano barasa n'abegeranye kabisa ariko nawe ufata ubundi bimeze bite menya sinzi menya baramuvumbuye kabisa bamwigiye amayeri bagenda birukanka bamera n'abakunga bahita bongera baragaruka barahuye bimeze bite barapfiki. Tuzana bro yacu vuba vuba. Tuzana bro yacu. Uruzi kuri ruduki. Ese wari uzi kuri ruduki? Iki kintu vuba vuba tuzana vuba vuba nta mikino dufite aka kanya. Nta mikino dufite akanya tuzana vuba vuba. Wowe nyirase. Umva, wowe uzabaze nta mupira ukaburiya. Muri Nyarusomo nta Ahubwo mupira buriya uka. ntitukabizi, turanaterana da. Uti turanaterana. Yewe we data we, kora subscribe, followers kuri Facebook. She kubita mukinga, she basongwa kabisa, she ubuka nini cyane kabisa. Yewe n'umuntu uzahuke akubita, she ye abana b'abatata we, abana barakubita. Yewe data, ziko abana b'ibyo baretse, she mwana, she data we, mwana rasa, she wako kama amasirama y'amasura kabisa, kubita igipfunsi kimwe kabisa. Yewe bwana wamenyereye umugabo anahaguruka kabisa, nza kwishima nagira mbashura nunitse we. Yaba data we, he dore ibipfunsi, dore bari mfite bari migeni bari kugwa kabisa. Yewe data we, dore umugeri, dore umugeri, dore umugeri, dore umugeri, dore ibipfunsi, dore panti panti babyita kudoda, dore ikimugeri. Yewe data we, she wewe ndabarashye ye araguka umugingo shawo utangiye kununika. Yewe data mwese bwite kuyakazaka kabisa, asima nyuma reka mukubite umukinga uturitse kabisa ugisubizo, kubita igipfunsi kiba kiri muri amenyo kimwe cyonyine kabisa, umuntu ahita arangira utuma ahantu warangiza uburyo kuba adashimye kudakubita utinda kwisha ndagira kwisha we bimeze gute, kubita igipfunsi cyangwa se bikisa wewe kubita yawe data we, bimeze bite, akubita ahantu kabisa dara arakubise ugenda kwisi we, yewe yewe arakwize, yewe data we, yewe nukubita bakomeye cyane kabisa, barakoze siporo, atega ikibuno hafu umugabo ahita yinima kabisa, nubwo aba yariye kabisa. Mu gihe saa yewe cha preso zangu cyada cyagije umukinga aranyise kabisa. Mambo vipi, kora followers kwanda sabu fata umugeri sha mukinga usha ukamumenyera kabisa, jengo na nkoko igiruka nikabwira fata umugeri wo mu mbavu kabisa, cye bimeze bite ewana bamukubita kabisa n'ishuguri ibishigo arapindamye kabisa, bimeze bite, fata umugeri wa mukinga, fata ivi no kubita imfutara kuro dishifutsi, fata ijosi yaramukonje amurangiza kabisa, tayiga sinzani yitsimye munyahise yirukanka kabisa, bimeze bite bantu banjye. Hey Basha nagenze mboro yanjye nayisigagiye. Urabona ko nanjye nayisiga njyewe. Hey hano hey tangira aho bigereye kabisa. Aramwishe. Wati umukinga aramwishe, bimeze bite. Ntukange Uzi nukange semeze bitanu warwasaka ujuwe ni mundi naunza ni nani nande ni kabisa nije ewa naza mukana mfite mwana kwajya mu mushuma kabisa, ewa na areba asisi arebaga bimeze bite. Bari abakinga barimo barapfa radiyo. Buriya abakinga barapfira radiyo raporo nako kabisa. Ubu ndabona byabananije. Uti ndabona ngo byabananiye. Yatsindiye ndakurangije. Yotiriya ndayitsindije, bimeze bite, wareka bambone, bimeze bite yakageraga akirakira kabisa yitsibatsimba yewana, bimeze bite, uyu we nawe sinzi ibyo arimo gucaka kabisa amagambo kamwe Ngiye kuri boro yanjye. Gabaginga bagabanyisiwe kuri boro yanjye kabisa, ubundi ntaho ukiruka. Ibi bitinga byose. Ngo kitateka cyagiye ngo ubundi giti nyice. Birantunegeye. Fata igiti shawa mugingo w'nyamugabo mugabo bwako munyemeshi, fata igiti, fata igiti, fata igiti, amagabo garashije garashije kabisa, bamwita nde? Ntabwo nzi ko mbona iki gihinga cyose giturutse icyo kimbona kiri kubica. Ngo kicyagiye ngo kiri kubica kiri guturuka henshi inka cyanjye mama we, ngo tinakimva nitsimbyemo hano kabisa ngo yitsimbaga she. Nakira nacyo cyihishe. Ngo tidire na cya cyihishe. Bitesha ahantu we nacyo bari kumwe buriya. Ngo nakira kubita wasanga nabwo bari kumwe kabisa, bimeze bite, baramukubise baramuhwanyije mama we, uyu ni nante kabisa, umusore wa Tunuko yapfuye wo bamwita Taika Shekwada kabisa. Umugabo mpamvu vipi, umugabo ni nani nante kabisa, kora followers subscribe kuri YouTube kabisa, wotereka titsiyabura kabisa, yagiye kuri abone ese mbone nyabaki ndabure yabona rwo twitwaye muna kabisa, bimeze bite ewana mudakubwira ati reka utazatikora agace gakurikira, ese barapfuye bapfuye gute, ese koko barapfuye cyangwa bazongera bazuke, boro niyo niyo kabisa ewana, reka mbabwira ati. Akafilime kacu k'ubwenge nawe tujya kugasoreza kabisa. Bimeze bite? Uko yagapfira agapura yahitaga yirukanka cyane kabisa, batwereka aho bagapfuka, uko yagapfaga ugeze bura agiye she. Bimeze bite? Se bafite za nyabingi, niyo mpamvu ubutabera kuba gukirwa n'igice cya kabiri cyayo. Bimeze bite? Hey, hano uko sinzi turabona barimo kubura bakubwira umutima meditainment kabisa. Niwe wakakugejeho muri aka kanya. Kora subscribe, forward kuri Facebook. Ciao ciao, murakoze cyane.